so ukagerageza kuba intentional, ukamenya ngo uyu ni umwanya wa business, uyu ni umwanya w'urugo. Biragoye yes, ariko ikintu gituma ibintu byose byoroha niyo ufite intumbero. Ukavuga uti credit zitunganyije neza, ugomba kuba ufite nibura akazi imyaka 2 full time, ugomba kuba ufite na history yuko wishura amadeni yawe. So urumva ibyo byose abantu bacu ntago babisobanukirwa. Inshuti bakunzi ba The ITV, ndabasuhuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cya none. Jewe ndi Mary umurerwa, ndi kumwe na Yusto hanyurwa kuri kamera. Nkuko twabibejeje rero cyangwa se mu bimenyereye, twebwe tubabera amaso yaho mutari, aho tugenda hirya no hino tuganira n'abantu kandi tukabagezaho ibindi biganiro byubaka. Uyu munsi turi kumwe n'umubyeyi, umumama ukiri muto kandi rwiyemezamirimo. Twamwegereye rero kugira ngo tuganirize ku rugendo rwe rw'uko yatangiye gukora aka kazi ko kuba rwiyemezamirimo, aho yavuye ndetse n'aho amaze kugera, kugira ngo tumwigireho, kuko twemera yuko ubuzima ari urugendo kandi ari ishuri rirushaho koroha ndetse rikihuta iyo tugendanye kandi twigira ku bandi. Uyu munsi rero turi kumwe nawe, reka tumwakire atangira twibwira, hanyuma anakomeze atuganirize ku rugendo rw'ubuzima bwe nuko yatangiye kwiyemeza imirimo cyangwa se kwikorera ku giti cye nk'umubyeyi ukiri mutoya. Anet, turakwakiriye, ikaze kuri The ITV. Urakoze cyane umurerwa. Nanjye nishimiye kuba hano no kunyakira hano. Amazina yanjye ni Anet Mukamurenzi. Nkaba ndi umucuruzi, I'm a real estate agent, umucuruzi w'amazu. Ikindi ndi umu engineer mu buhinzi n'ubworozi. Nkaba mfite umwana umwe, mfite n'umugabo. Nkaba nanjye nishimiye kuba hano uyu munsi kuganira nawe kuri iki kiganiro kijyanye n'ubucuruzi. Urakoze cyane Anet. Kuba twibwiye, uvuze mu kubivuga, uvuze yuko uri umucuruzi ucuruza amazu, ukaba na engineer mu buhinzi n'ubworozi. Twagira ngo noneho tuganirire muri make twihuse, ese uru rugendo rw'ubucuruzi bw'amazu yenda reka bari bwo tubanza kwibandaho cyane. N'urugendo rwatangiye gute? Ni ukubera iki kwanza ari byo wahisemo kuba ari byo wakora? Okay. Urakoze. Ubundi ubusanzwe nge nkunda ikintu kijyanye cyose n'ubucuruzi. So ikindi ngeze muri Amerika, narebye nyine iyo unacuruza ureba se, ukareba ese ni iki kintu cyane ukunda cyane. Ikintu nkunda rero mvuga indimi zigeze kuri 6, harimo Kigande, Igispanish, Igifaransa, Igiswahili, Ikirundi, Ikinyarwanda. Anet, mwamwumvise rero ko adasanzwe, ntago bisanzwe umuntu kubazi indimi zirenga 6, umuntu uturuka iwacu cyane cyane. Ndumva icyo nacyo ngira ngo ari ikiganiro twazagira no ubutaha. Komeza tubwire. Okay. So cyane ngewe nkunda gukora, uretse n'ubucuruzi, nkunda kuba mu bintu bisa nkaho bifasha abantu. Noneho rero naje kubona yuko hari ikintu cyari gikenewe hano nko muri Amerika. Abantu benshi ugasanga wenda bava ku mugabane wa Afrika, ukabona ntibasobanukiwe uburyo bijyanye n'imiturire, uburyo bashobora kugura amazu, cyane iyo ari bashyashya cyane iyo ari bashyashya. Hari n'abari baba bamaze hano imyaka 10 ariko badasobanukiwe systeme y'uburyo umuntu ashobora kubona inzu, uburyo yabibyazamo umusaruro. So aho niho navuye ndavuga nti rero kuba nkunda ubucuruzi ariko noneho nkunda no gufasha abantu. So kuba nshobora kuvugana n'abantu bavuye mu bihugu bitandukanye, nkaba nakwiga ibi bintu neza, nkaba nabasha kubibasobanurira bagashirika ubwoba. Numva ari ikintu ni passionate, numva ari ikintu kinteye umunezero. Ndavuga nti reka mbyige mbigemo kugira ngo mfashe community. Hari uvuze ku bintu bibiri, kuba ari passion no kuba warabyize. Kubyiga wabyize gute? Wagiye mu ishuri se urabyiga? Ni training wakoze? Yes, ndagiye mu ishuri ndabyiga. Mbona ubu license binyemerera kubikora.
kuko nyine uba ugomba gukora ibintu birimo amafaranga y'amabanke, birimo ibintu bijyanye no kumenya uburyo amazu, so bisaba gusobanukirwa neza amategeko ajyanye n'uburyo bwo kubona amafaranga mu mabanke, kugira ngo na wa muntu utabashije kuba afite amafaranga menshi, banke zorohereza abantu kugira ngo babashe kugura amazu. Ikindi kandi harimo n'uburyo bw'amategeko n'imiturire abantu baba bagomba gusobanukirwa kugira ngo bamenye uburenganzira bwabo. So ibyo rero bisaba yuko ubyiga, ntago wahaguruka ngo ubikore utabyize. Yes. Yenda reka nkusubizeho inyuma gatoya, kuva ugeze muri Amerika wabanje kwiga ibingibi nyine byo gukora by'ubucuruzi bw'amazu, cyangwa se kuba agent, cyangwa se realtor, cyangwa se hari akandi kazi yenda waba warabanje gukora mbere? Yes, urakoze. Nabanje gukora ibindi bintu. Iyo usa nkaho uvuga indimi nyinshi muri iki gihugu, kuko hari abantu benshi batandukanye baba bakeneye ubusemuzi, gusobanurirwa, so biba byoroshye gukorana n'abandi bantu. So nabanje gukorera umuloya umwe umuntu w'umucamanza, nsemura, mfasha abantu mu kwapurika amaviza, ibintu nk'ibyo. Ubundi nza no gukora ibindi bijyanye no gufasha abantu bafite ubumuga, ibintu byo bita ama group home, ugakora uri nk'umuntu ushobora gufasha abantu bafite ubumuga bakeneye ubufasha. Ariko nyine passion yanjye buri gihe ari ukuvuga ngo ngomba kwikorera. So ubwo mpita mva aho ngaho nigira ibyo bintu ndimo nanakora, maze kubona license mpita ntangira kwikorera. Okay. Ni gute byoroha? Yenda impamvu nari nkubajije icyo kibazo nashatse kugusubizaho inyuma, nagira ngo numve transition cyangwa se guhindura uva mu gukorera abandi, mu gukora utwo tuzi tundi wabanje ukora, noneho ukajya mu kwikorera, kuko ubu ngubu urikorera. Ni gute byoroha cyangwa se ni gute bikomera? Cyane cyane tunabwire n'abandi bantu bashobora kuba bamaze n'igihe batekereza ko bashobora kwikorera, ariko yabitekereza akagira icyo cyo. Ni gute wewe wabishoboye? So ibyo bintu ntago byoroha, ariko nta nubwo bikomera, byose bituruka mu mutwe. Icyambere, iyo ugombye kwishiramo yuko ubundi hari icyo bita kuba uri muri zone de confort. Mu buzima iyo uri muri zone de confort ntago ushobora kugera ku bintu byinshi, ariko iyo wumvise yuko ugomba kuva muri comfort zone yawe, icyo gihe mu mutwe wawe haba tayari hakavuga ngo ngomba gukora ibi bintu. Ubwo rero icyo gihe njye nabikoze actually maze kwirukanwa ku kazi. Noneho banyirukanye ku kazi, ndavuga nti se ariko rero ndanarambiwe ibintu byo guhora umuntu aguhaye akazi, arakwirukanya aguhaye akazi, uyu muntu ni ibiki akora njye ntabasha gukora. So muri wa mujinya, buri utaragira umujinya w'ubuzima, ntago ushobora kugera ku kintu gifatika. So aho niho navuye ndavuga nti nta kandi kazi ngiye ngomba kujya gusaba. Ibyo bakora ngiye kureba ibyo nshoboye gukora, ngerageze ndeba babikeneye, ndeba uburyo nageza ku bantu ibyo bakeneye mu buryo bwa business. Nuko nguko nabitangiye. Birumvikana ko ntago ari urugendo rworoshye, kandi nta nubwo runakomeye nk'uko wari ubivuze. Abantu cyangwa se cyane cyane abantu baturuka iwacu mu bihugu by'iwacu, cyane cyane muri Afrika, hari abantu batekereza yuko udashobora kwikorera ugeze muri Amerika. Bimeze bite? Birashoboka? Abo bantu bashaka kuba babitekereza wenda bitewe n'uwo baganiriye, cyangwa se no kuba badafite amakuru, ariko mu bintu byoroshye ahubwo cyane cyane ni ukwikorera muri iki gihugu. Icyo bisaba gusa ni ukwikuramo ubwoba, kandi ukavuga uti nkuko najyaga mbyuka nkajya gukorera abantu, mfite amasaha ngomba kugererayo, ugafata business yawe nkaho nyine wakabaye ukorera n'abandi, ukumva yuko ugomba kubaha akazi. Icyo gihe iyo wabyishizemo gutyo birashoboka. Kuko hano hari uburyo bwinshi ushobora gufasha ama service menshi abantu baba bakeneye. So hari uburyo bwinshi bwo kubasha kwikorera. Yes. Reka noneho tugaruke ku ruhande rw'ababyeyi cyangwa se abamama
wowe uri umubyeyi ukiri muto ufite n'umwana mutoya dutekereza yuko ubundi ni ibintu bigoye kuba uri umubyeyi ukiri muto ufite umwana mutoya ariko nanone ukaba uri muri business ukaba wikorera. Abo babyeyi bo nabo babitekereza gutyo bakumva bidashoboka, nihe nama wabagira, n'icyo wababwira? Wowe ubishobora gute, ubikora gute? Icyo ni ikibazo cyiza. Actually icyo nshobora kubwira n'abadukurikiye abakunzi b'ikiganiro cyawe ba televiziyo yawe ni uko nje actually ntangira kwikorera officially, kuko wenda ntangira iby'amazu hari nakomeje na kakazi nkajya mbikora ari bibiri, ariko ntangiye kwikorera kuvuga ngo nta muntu nzajya gukorera, nari nanatwite ngiye kubyara. Ndavuga ntariko ngiye gukora nyine nkore. So ibyo bintu rero bishoboka gute? No kuvuga ngo mu buzima ugomba kumenya ukuntu ugomba kwipanga. Ukamenya yuko urugo rwawe harimo n'umwana wawe byose iyo yose ni business yawe. So business rero kugira ngo ibe successful nuko ugomba kumenya priority y'ibyo urimo gukora. Ikindi ukagira time management. Ukavuga uti niba ari igihe cy'umwana ni igihe cy'umwana, niba ari igihe cyo kuba muri business ni igihe cya business. So ubuzima bwawe bwose ugomba kubufata nka business, aho ugomba kubaha ikintu cyose ugiye gushiramo igihe cyawe. Icyo gihe rero birashoboka ko nanjye narabishoboye. So warumbajije uti se wowe ubikora gute? No kuvuga ngo urugo rwanjye nkuko wenda murubona ni mfite office mu rugo, mfite urugo rwanjye. No kuvuga ngo ugerageza ibyo urimo gukora byose kumakinga sure yuko ufite ibikorohereza kubikora aho uri. Ukaba ushobora gukora ikintu cyose, niba ari printer, niba ari computer, niba ari ikintu urimo ukora, ukagerageza kwekipa aho uri ibyo bintu byose ukeneye. Noneho muri icyo gihe rero ntago bigusaba buri gihe kuvuga ngo ngurajya ahantu ugiye gutega ujye muri office yishyira aho uri ngo cyangwa. So ugerageza kwadapta aho uba nibyo ushaka gukora. Ikindi cya kabiri, support yanjye nini no mugabo wanjye. Kuvuga ngo niba hari ibyo ndimo nkora hano, nawe ibikeneye kuba on field aragenda akabikora. Urumva niba turi muri business tuba tuzirimo n'abantu benshi batandukanye, so ni coordination. Ukabuzi yuko umugabo wawe nawe ibyo urimo byose mu byumvikanaho, twese turikorera muri business yacu. So mugatiminga neza ibyo murimo, hakabaho kumvikana, hakabaho gukomunika, noneho icyo gihe ibintu bigenda neza. Yenda utubwiye ukuntu wowe ubikora n'ukuntu ubishobora kubifatanya byose, ariko ndatekereza yuko ibyo ari byo byose ugomba kuba hari n'ubundi n'imbogamizi uhura nazo. Nizihe mbogamizi uhura nazo kandi ushobora gute kuzikuraho? Yes, uko ni ukuri, kuko iyo ufite umwana wawe akenshi ubushaka sometimes kuba uri kumwe nawe igihe cyose. Umwana agira schedule yiwe, so sometimes ngomba kugendera kuri schedule y'umwana. Ubwo urumva kameme hari bishobora gupfa kubera ko ntashobora kujyayo, kuko ngomba kwatendinga umwana. Kuko ni umwana wawe angana iki? Afite amezi 5. Nagira ngo abantu bumve ukuntu ari muto cyane. Yani muto. So urumva rero sometimes ikindi kubalansa umugabo, kuba ufite umugabo wawe kandi ari nawe business partner. Sometimes your relationship hari igihe iba challenging, kuko ugomba kumenya uti yes no mugabo ni partner ari ku kazi, ariko nawe he needs to feel yuko ari mu rugo, atari ahantu hose. Nka sometimes ushobora kwibesha mu rugo ugakomeza uvuga business, ibyo birarusha mu mutwe. So ugomba kuba intentional kubyo urimo. Ahantu hose ntukomeze uvuga business ko ashobora kuba over stressed. Buri uvuga amazu n'abakiriya, amazu, abakiriya b'amazu all the time, ibintu kuko tuba dufite n'ibindi turimo dukora. So ukagerageza kuba intentional, ukamenya ngo uyu ni umwanya wa business, uyu ni umwanya w'urugo. Biragoye yes, ariko ikintu gituma ibintu byose byoroha niyo ufite intumbero. Ukavuga uti hari goals nshaka kugeraho. So buri uko wibutse ya goal, ibintu byose urimo ubona yuko ni circumstances, ni ibintu bikugerageza, ariko ukavuga ibi bintu bingerageza
byaba biruta icyo nshaka kugeraho ugahita ubona no ntago biruta niba nshaka ku retiringa nkiri mutoya nkava ku kazi nara creatinze income ibintu binyinjiriza amafaranga nshaka kuvoyaja urumva icyo kintu kugira ngo umbwire circumstances cyangwa ikintu gishobora kuntega ntago cyoroshe kuba icyo kintu cyabaho. So iyo intumbero zawe buri gihe arizo ziri hafi ibikugora akenshi ubona yuko ni process biroroha bituvuga uti kambikore kugira ngo ngere kuri kiriya let me buy my freedom. So ibyo rero bikoroshya mu mutwe na stress ntizibe zirimo kuko ubona yuko urimo ugerageza kugera icyo ugeraho kandi kizazana freedom mu buzima bwawe. Urakoze cyane ubwo ngubwo abantu mutekereza yuko bidashoboka kandi mukumva yuko ari ibintu bikomeye cyane uhura n'izo mbogamizi ngira ngo Anet muramwumva uko abikora n'inama bagiriye. Hanyuma Anet nagira ngo yenda tugere kuri iki kibazo mbere yuko dusoza wavuze yuko icyatumye mu by'ukuri ujya muri ibi bintu ari ugushaka gufasha abantu n'ubwo nawe wari ubikunze ariko harimo no urukundo rwo gufasha abantu. Tugereranyirize kugira ngo twumve ese umaze igihe kingana icyo ubikora utekereza ko ushobora kuba umaze gufasha nk'abantu bangahe cyane cyane abantu b'iwacu abantu bavuga ikinyarwanda? Okay, icyo ni ikibazo cyiza. Abanyarwanda njye mfasha abakongomani abagande so abantu baturuka muri Afurika kuko niyo mpamvu umuntu ari hano kugira ngo umugabane wacu ushining. So ndumva nabitangiye guhera mu mwaka wa 2019 guhera icyo gihe nshobora kuba mfashije wenda abantu bagera sinibuka neza ariko abantu bagera wenda 50 almost abantu 100 kandi hariho abo mfasha kubera ko turi muri transaction turimo dukora akazi ariko abantu benshi ndanafasha ni nabo mpereza inama amakuru yo kugira ngo kuko muri iki gihugu kugira ngo ugure inzu ntago byuka nguze ngo mfite cash hano ugomba kuba ufite credit zitunganyije neza ugomba kuba ufite nibura akazi imyaka 2 full time ugomba kuba ufite na history yuko wishura amadeni yawe. So urumva ibyo byose abantu bacu ntago babisobanukirwa. So akenshi mba ndimo mpamagara abantu benshi nkabasobanurira nyamuneka mwishura amadeni yanyu ugomba gufata akazi ukakabaho serious kuko banki bishaka kureba yuko uri umuntu uri stable ku kazi. So urumva ibyo bintu byose mfasha abantu benshi ariko abo twajyanye wenda in business nk'abantu bageze ku 100. Urakoze cyane. Icyo kibazo n'ubundi usubije ikindi cyo nashakaga gukurikizaho kukubaza yeda dushobora no kuzagirana ikindi kiganiro kirambuye noneho tuvuga kuri ibyo ariko nashakaga ntago ndi bugisubireho kuko wagisubije icyo nashaka kubaza nyine nahise numva ibisubizo ntekereza yuko n'abadukurikiye nabo ibyo bisubizo bagomba kuba babigezeho. Nashaka kubaza ni iki umuntu ubundi ujya kugura inzu hano asabwa ariko wagisubije wacyumvise. Reka tugisubira uko wakivuze abumva bacyumvise. Nagira ngo noneho urebe hariya muri kamera ubwire abantu bawe ubahe na contacts aho abantu bagukeneye ukuntu bashaka kukubona hanyuma ugire nyine n'umwanya wo kwivugaho wo kwimarketing. Okay, mwakoze cyane n'umugisha ndabashimiye kuba mwaje hano mukanyakira iwanjye tugakorana ikiganiro. Bakunzi banje abantu bose abantu bo muri Arizona ngira ngo benshi muranzi abo muri Tucson muri Phoenix murabizi yuko nitwa Anet Mukamurenzi mbafasha kugura inzu. Wifuza kugura inzu yaba ya mbere yaba ya kabiri yaba yo kubamo yaba y'ubucuruzi byose ngufasha kuyagura. So ikindi cya kabiri nimero zanjye ni 520 589 wenda ikindi nakongeraho no kuvuga ngo nshaka kugufasha uri muri Arizona Tucson cyangwa Phoenix ahantu hariho hose waburi ariko ubaye uri no mu yindi state naho y'Amerika amategeko yo kugura inzu akenshi namwe naho urampamagara kuri nimero 520 nkagufasha muri state yose waburimo. Company nkorera ni EXP Realty ikorera muri Amerika hose Canada na South Africa. So aho waburi aho hose na Mexico turakorana nkagushakira umu agent uri aho uri
kugira ngo ajye kukwereka amazu, ariko noneho nkanagusobanurira processes, tukagufasha mu rurimi wumva rw'ikinyarwanda, kugira ngo noneho ube wajya mu nzu. Kandi nawe cyangwa wifuza n'ubucuruzi mu mazu, nabwo nkakoriyanta, nkakugira inama z'uburyo ushobora gukora ubutunzi cyangwa se ubukungu bijyanye na real estate investment muri Amerika. Urakoze cyane Anet. ngira ngo mwabyumvise rero, Anet ni umumama ukiri mutoya ariko usobanutse. Ngewe nkunda kuvuga yuko ari umumama usobanutse, kubera yuko murumva ko akazi akora mu by'ukuri ntabwo asanzwe. Nk'uko rero twabijeje yuko tuzajya tubagenderera hirya no hino, twabazaniye Anet uyu munsi. Mwamwumvise inama duhaye n'akazi akora, ndatekereza yuko namwe hari icyo biri bubafashe kandi hari icyo muri byungukiremo. Mwakoze cyane rero kubana natwe uyu munsi, naho utaha Imana ibarinde.